Kwinshuro noneho nanjye nushaka kunyica, wa murozi we, wa mutindi we, wa mwicanyi we, ahubwo dushigaje kwica abantu bangahe? Urebe ikibi kikurimo nibura cyazahabwa. Bajya bavuga ngo Satani abaho. Njya mbona wowe ubwawe bari ikintu kiyikuzemo, ari we ntumwa ya Satani kuri iyi si. Ndagusaba kwitanga, wa mwicanyi we, ukajya kuri gereza bakagufunga, nibura ukagenda ukavuga ibibi byose wakoze. Ushobora kwicara. Ntabwo nicaye. Ushobora kwicara. Ntabwo nicaye. Ushobora kwicara. Ngwino nyice. Ntabwo nicaye. Ndakubwira ngo witange kuri polisi. Umugabo udahaga gukaraba amaraso, umugabo w'umwicanyi mubi cyane, mfite isoni zo kwitwa Ushobora kwicara. Nicaye, ariko ntabwo ngutinya. Wagize ngo ndagutinya njyewe, wa mwicanyi we? Reka nkubwire rero, umugore mwiza, ibyo uvuga byose nkora, ibyo uvuga byose nzakora, ni kubw'inyungu z'umuryango. Hey! Inyungu z'umuryango, ku buryo ushobora kwica abantu? Iyo ntabica ntabwo uba umeze gutya. Iyo ntabica ntabwo uba wicaye mu ntebe zimeze gutya. Izina ry'Imana ni Iyo ntabica ntabwo uba ufite inzu imeze itya. Turi kumvikana? Ikindi kandi, ibyo byo kumbwira ngo nitange kuri polisi, ibyo byibagirwe, ntabwo bishoboka. Ese polisi yo yanyitabye? Ye? Kuki buri gihe twitaba polisi, polisi yo kuki itatwitaba? Icyo nacyo ni ikibazo. Bose, kuki wabikoze ibi? Kubw'inyungu z'umuryango. Bose, kuki uba mwicanyi? Ni kubw'inyungu zawe. Oya.